Wakundaga kubabenga se? Oya ni barabengaga mbese nkanje nk'uko. Naje nagira hano nkabona abantu akinyuma. Bagutereganga kiki? Akinyuma. Warindo bo singaye muri kariyeri yawe yo gutereta. Muri kariyeri zanje zirenga nk'indobo nk'ijana. Nk'ijana? Eh. Bakuzizaga iki se ko mu ndu umusore w'iboga ari umusore mwiza cyane? Maze njye umba numva na narongora umwana wa perezida wa Amerika. Witwa ndese wabonye ndo. Buriya buriya Imana tuyisaba ibintu byinshi. Yiga tugeneye. Cyane rwose niko mba numva. Mana wewe oya shano kuri Imana nago igikunda abantu bifuza gutyo. Ntago ibakunda. None se kwifuza gakirwa kabyo byo ni sawa? Oya nako ari byiza. Ngiye rero nimba nifuza uwo mwana nimba mbona ari we wambera wampindurira ubuzima. Amahoro y'Imana nabane nawe ukurikiye Vumas TV show muri kumwe na Nyashya wa Nyashya warushyashyana bashakira ibishya muri muzika muri comedy mu makuru agiye atandukanye. Aka kanya rero ndagusaba gukora subscribe kuri Vumas TV show ugakora share ndetse ugatera na comment kugira ngo turebe nimba ubu dukurikiranye ijana ku ijana. Ariko mbere ko ntangira ikiganiro cyacu cyangwa se mbere ko dukomeza gahunda zacu reka mbaze nihanganisha abantu bagize ibyago. Wewe wagize ibyago ihangane uwo ngo wakundaga Imana yamukunze kukurusha cyangwa se Imana yamukunze kuturusha. Ndetse nawe ubone isi yakwikarageho ubone ibibazo byakurenze ubone ibintu byose bitari kugenda neza nk'uko ubishaka ihangane burya nta mvura idahita. Uyu munsi rero twatembereye turifuza kubagezaho ibyiza byinshi kandi amakuru menshi ku gihe. Turifuza kubagereza hamwe abana mu kabanya kabiri abana muri ihangana cyane muri karitsiye tuba tugendamo haba harimo abantu bagiye batandukanye. Uyu munsi rero ukeneye kumenya bumwe mu buzima bw'abasitari bagiye batandukanye bahano mu gihugu cy'u Rwanda. Ese baba bakorera akazi ke kabo ka buri munsi. Uyu munsi twifuje gusura uzwi nka Vava cyangwa se wamenyekanye ku izina rya Dore Imboga. Mu minsi ishize hari amakuru yacaracaye avuga ko yashatse umugabo. Kifuze kugera aho ngaho yashatse rero turebe uwo mugabo wiwe ese babanye bate ubuzima bwabo bwa buri munsi wabumeze bute. Wowe kora subscribe kuri channel yacu turushaho kubana neza cyane ijana ku ijana. Reka tuhagere turebe amasaha yanaducitse reka tuhagere turebe ubuzima bwawe. Wowe ntukore ijisho kuri channel yacu kora subscribe utere comment turushaho kubana neza. Turamana tuhageze igipangu baturangiye ni iki reka twinjiremo umva muko mva nkubaze gato bangu turangire neza tutaza gusanga burya ngo hari ukuntu umuntu yayoba gakera ku ishuri ugasanga nimba agiye kujya muri toilette ugasanga yigiriye muri douche bimeze bite biragenda neza uri kuvugana na Nyashya wewe witwa nde witwa Sonia Sonia utuye muri Zikarici none se umukobwa batubwiye witwa Fafa cyangwa se Dore Imboga uramuzi baturangiye ko ngo atuye mu iki gipangu nibyo koko nibyo ni hatuye n'umugabo we. Okay turagushimiye cyane urakoze cyane twagira ngo turangire. Sawa murakoze cyane we komeza ubane natwe ibyiza biri imbere cyane reka tuhagere turebe ukuntu ibintu byifashe. Mwiriwe neza murakomeye Imana ishimwe cyane Papa bimeze bite se? Urasa neza cyane rwose komera cyane biracamo neza twari tubasuye mwatumenye se twabamenye turabazi nawe utiyo wewe cyane birumvikana twifuje rero kugusura uyu munsi batubwiye ko usigaye utuye muri Zikaritsiye turavuga tureka tuze tukurebe tumenye ubuzima bwawe bwa buri munsi n'iki abakunzi bacu ba Vumas TV show bahoraga batukubaza buri munsi rero aka kanya uri kumwe na Nyashya ya ndi umunyamakuru mushya uri kuri kora kuri Vumas TV show. Uyu munsi rero twifuje kugusura urasa neza wambaye neza kumeze nk'umuntu ufite ahantu se asohokeye nshaka kugenda bukanje reka fata kano ka mikorofone rero kugira ngo turusheho kumvikana neza utembereye se si muri weekend se naburaho nembere ugiye kurya ifi n'ifiriti ku gisenyi reka nta gisenyi zabwakeye uburyo usa uburyo uteyemo ndabona rwose ntabwo uri buyirire hafi anga ntibisanzwe aha kareka ifi se nangaye irenza byibuze amafaranga igihumbi ifi naho ikigali 12-15 igihumbi reka da ifi ya 15 kayiri
ifi ya 15 ukayirya nje ntawe njya nigurira shiri wawe se ntago gusohokana ngo kujyana gutembereza ahantu hajya atandukanye wange se dusohokanye na amafaranga afite ifi eh mwaje bajya kumubwira ngo ngurire bya mbere ariko kuko aba yarakuza nyina abafite responsibility zo kuguhereza ikintu cyose uwifuza kandi ushatse aho ya nyine kwirya ni rimwe na rimwe eh kwirya ni rimwe na rimwe ifi irahenda aka ka brushette ko ukarya buri munsi Reka ntabwo ukunda brushette ukunda ikinye nyama ukunda eh inyama z'umunda zoroshye na boro yihene uyikunda cyane okay rero twatwifuje kugusura asinzi nimba wenda mufite umwanya ku buryo twaganiramo gake abakunzi bacu bakutwishuje cyane baravuga ati turashaka vava twumvishe ko yashatse umugabo cyane Eh. Bana ngo nababishye. Tumvise ko yashatse umugabo turagira ngo ugere ahantu ari ndane. Kuko twebwe ikifuzo cyacu cyangwa se papasi yacu no guhereza abakunzi bacu ibintu byiza kandi byinshi. Rero ntago badusaba ikintu nk'icyo ngicyo ngo tubure kubuza kamemo sinubwambi. Eh? Nabafana bacu baratubwiye ati dukumbuye vava. Oya ntago nababeshyera. Ntago dukumbuye vava dukumbuye kumubona hano kuri Vumas TV show tuganirize. Ubuzima bwe bwa buri munsi ngo yashatse umugabo banavuga ko ngo mwino misi unatwite cyane ikindi kintu wafite ngo wafite amatsiko yo kubona umugabo wawe si umugabo wawe yabakunda ibintu bya showbiz kujya imbere ya kamera ibintu nk'ibyo ngibyo arabikunda abazamubona ryarisi turashaka kumubona uyu munsi niba bishaka uyu munsi arega nta kindi gihe nta kindi gihe Okay rero reka tuguhe ikaze nimba wemeye kuduhereza umwanya wenda tukaganira reka tubanze dusaba abakunzi ba Vumas TV show ibyo mwadusabye ngibi murabibonye si mu wabonye si tumugezeho nawe rero nyemerera ukora ikintu kimwe cyonyine njye kugusaba ikintu kimwe kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe ndetse unatere comment kugira ngo turebe ibyo wishimiye ndetse n'ibyo wanenze bura ntago twanga abantu batunengarega iyo ukanze comment ukavuga atangaha nyashya mwadukoreye neza si bidushimisha baba Hari n'abanenga bakarengera ariko abafana bacu nizere ko icyo muzajya mubona kitagenze neza muzajya muturabura mujye muturya ka umugabo turaba tumumwereka reka tubanze tuga ushaka ko ufite umugabo mwiza kumvishe ngo warongwe n'umuzungu n'umusereranka cyane umunyafilipine reka reka yewe ga yewe ntabwo byoroshye turashaka kumubonaho rero uyu munsi ko bisa kose mushobora kuba mugiye gusohokana za gisenyi iyo ngiyo ku gisenyi mugiye kurya ifi n'ifiriti ariko utuye ahantu heza kweri aha hantu si nk'inzu yayo ihagaze angahe vava reka reka ntabwo umugabo wawe niwe wayikodesheje niwe ubizi okay rero reka tuganire sibyo wari warigize akarakajya rwose ngo ntiwashaka umugabo uwo mugabo yagushituje iki Nibisanzwe wagiye kumva umutima wawe gumenekeye muwe neza neza kuko abantu benshi bagendaga bibaza ese vava ku myaka ye kutubona atikoza abantu b'abasore ndetse bavuga ko ushobora kuba umwe mu bantu bateye abasore benshi ndobo hano mu Rwanda hagiye havuga nk'amazina menshi y'abantu ndetse n'abanyamakuru bagiye batandukanye hari abavuga ko n'abahanzi ngo na Bruce Melody wamuteye indobo cyane Reka da ntose biriya bavugaga ntabwo byari mba byaravuzwe byarananditswe cyane ku mbuga nkoranyambaga bagira umuntu musaba akora Bruce Melody se ko nahujwe nawe n'umwami wanjye umwami wawe uhe wahibuzwe nawe na Yesu ariko ngo mukimara guhura ngo yarakwishimiye niki bigera naho ngo gusohokana narakubwira ati I love you vava ngo birangiye wihagurukiye uri gihe ahandi hanongeye guhurira nawe hatari kwa yago imana irarebe reka reka ngo Bruce Melody ni umwe mu bantu wakunze cyane ariko biza kurangira umuteye indobo kumufana no kumukunda biratandukanye hari ukuntu ukunda umuntu buriya njye njya nkunda West wo kuri Eric Carrasco Beach West buriya ni umwana mwiza cyane ajya amenya abakobwa b'indaya n'abatarindaje reka da akavuga ati twigeze gukorana ibiganiro abantu bakajya bansa abapasi bakansa abapasi yiwe yiwe musore bamamagara nkabimubwira ndi bufatire kare kati ntabwo nabendera
Ekarika. Ati rero buriya abantu dukora imirimo tuba twaragowe. Cyane. Atubura nabantu benshi bagutesha umutwe mu kazi abagira gute. Ariko burya ukunda umusore ntago uvuga ngo ni mume pasi ngurire ngo kuvuga ngo umusore kwara gukunda umukunze ngo nukuryamana nawe. Eh. Oya uragenda ukambwa ati ngenda gukunda. Ariko nshingiye kwiterambere ryawe aho uri naho ugeze nge ibyo nibyo bimba musinzi nabandi nibyo cyangwa bakibona ku rugero rutarukwa iterambere se ni iri ushatse ushatse kuvuga ariko ngewe nzi uko urugero rwanje ngomba kumenya urwarirwo mbere yo kujya gutekereza umusore uvuka kwa senateri banzure bahuvuka uvuka naho kujya gutekereza umuhungu wa senateri banzure amashuri ufite ukwagana Eh rero tukaganira cyane nkakunda kumwamamariza kandi ati burya abantu burujya nuruza bo wakira niki haraba bari abatesha mutwe cyane atari ko njye abantu basaba pasi ntago ariko navugana nabo bose ko bikunye harakantu uvuze burakankoze ku mutima mbere yuko ujya gukunda umwana wo kwa meya banzire bahuvuka njye rero buraye so ninjuti yanjye cyane kuko ndamubwira nti urugero ndiho urarusi none rero ntago najye ngo njye kurarango ntasinziriye ngo ngundura musorengo biki n'ibiki kandi mutari ku rwego rumwe nawe niba ubanye nawe ufata ko ari amahirwe wagize cyangwa se ari imiyaga Yesu yagushyiriyemo Uva bana urandanyije ubu ntago ushobora kwifata ukunda umuhungu wa president oye njewe bari abayumva cyo moromba kunda nkuko ari abana bo mubyeyi wacu gusa nkabakunda harugo ubona bafite umuco bafite ikinyabupfura nyine ukavuga ati bari abana nabana beza se nabana beza bagira imico myiza ariko bitavuze ngo ngurage ngo uvuge ngo njewe ngo ifa cyo morongo ni sheri wanje kuko mu byukuri uba musakurira he kandi wasangara abakobwa baba babitekereza aho uri ndagukomeje mvuga reka reka wana wasengera cyane None se nkubu ngo wisanze umwana wa president yagukunze wabyakira ntabwo bibaho ngiye mujye mu marahe ariko bibaho bibaho nashaka kuri inkuru zo kuzigara oya bibaho bibaho ntabwo bibaho ku mwana wa general ashobora kukureba akakwishimira nyine niya miyaga yese abaguhushyiriyemo nagushyiramo imiyaga rero ntuzajye wirirwa wiratangwa n'abandi bose ngo iyo miyaga irahari wapi ariko aramutse yagukunze se akaza ni wanyu ariko bitavuze ko ari kuri buri wese none uri aka kanya vuba umwana wa perezida gukunze wakora iki ngize amahirwe ngura n'umwana wa perezida yaba yankunze abagize ute nabwa numva Yesu araduhuje ngo nk'imodoka imana yanjye imodoka nicyo kintu wamusaba cyonyine birakeno na mama yaje tabanyeneye ntago nawe nyene kumbwira ngo mu rukundo ntago nawe nyene kumbwira ngo ndi bukubera umugore ubwo rero nambwa nti Yesu arambwiye ngo umimodoka kuki se wumva utamubera umugore Reka reka ariko bibaho none se uzare n'abantu basoma bibiliya neza ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana ntayitagukura nta nayitakugeza baduhaye n'ingero uwari umushumba yabo umwami ariko oye biranazwe Esther Esther cyane kubera gucumura cyane Esther ni yari umwana w'umuhinzi epfiyo mu bishanga ikinyashara cya Esther ntabwo cyo turi mu bungubu ariko nawe byakunda bishobora kuba cyangwa ntibibi Se tu. Noneho bishatse gusobanura iki? Bishobora kuba cyangwa ntibive. Bishatse kuvuga ngo umukobwa w'umukene ashakana n'uw'umukene, uw'umukire bashakana n'uw'umukire. Oya ngiye no mu isengesho rya njye ntera mbere Imana. Uzandinde gukena ngo ntibe. Cyane. Ntibize na ryawe. Uzandinde ibyamirenge ntazishimisha nkagayisha se na ryawe. Ariko uzampa gucira. Amen. Nibindi byo kwifuza ngo bo kwa president ngo bo kwande ngo bikingiye na. Ubona bitavamo. Maze njye umba numva na narongora umwana wa president wa America. Ngo witwa ndese wabonye nde? Nde wabonye warama. Buriya Imana tuyisaba ibintu byinshi. Yikatugenera. Yaba biri hejuru cyane. Cyane rwose niko mba numva. Mana wewe oya shano kuri Imana ntabwo igikunda abantu bifuza gutyo. Ntabwo ibakunda. None se kwifuza gakirwa kabyo byo ni sawa? Oya, ntabwo ari byiza. Ngiye rero nimba nifuza uwo mwana, imba mbona ari we wambera wampindurira ubuzima. Iyo ushatse ukazamubona ho. Eh? Ukazamukura imutse. Nzamushakisha
hasi no hejo umva bagukubita uko bavuga bavuga ko burya ushobora gushakana n'umugore ushakanye n'umugore ukize wowe ukenye ntibizera neza ko hari cyo yaguhindurira cyasembe dekarik abyanse ntago bije bisaguhira rero zamugere yo kusense ndagukomeje cyangwa yajya yirirwa nchota amashoti nkaba nabagabo bajya kubona mu cyaro baboza ibijumba boza abana bagira bata ukabona aho cyoza wacyoza rigabo wa mugabo abagore babo bicaye wacyoza da none se wagize ngo guca bugufi ninde byishe ninde byishe reka reka guca bugufi karengera umva ntawe byishe ubundi se ko yishyira hejuru ugasanga murarwanya intumbi yeganye hariya murakati we nciye bugufi icyo kijumba nka cyose nka gitamira nabi uri umuntu w'umugabo kubera iki se nta cyose wakishimira kubona umuntu w'umugabo ari koza ibyombo umugore we yikeye harari kuca kucha tabyoza na ugakoropa cyangwa ugateka ubundi ahubwumvikane buri imirimo barayigabana gusa n'isi ntago babibona neza ariko iyo wumvikana n'umugabo wawe agufasha imirimo ntago kuvunisha ntago kuvunisha gusa ntago umugore yateka imboga ngo uteke ubugari ngo n'ukuri umugabo ntago ngiye nabikora aha yesi nabikora wicaye aho ngaho ubwo nyine ku kazi kose ubugomba kugakora wabikora ya papa turagushimiye cyane ah turagushimiye twifuje kugusura mu rugo turahageze nta gacyashye gahari ngo duheho cyane ntago cyabura ntago cyabura ntago cyabura dukene no kubona shiri wawe ariko wampamagara sakaza kazusura cyangwa yagiye mu mirimo ushaka kumubona rahari dufite amatsiko abakunzi ba cano yacu bafite amatsiko menshi cyane yo kumubona cyane bose ngo ni umupapa ngo w'umukire byatari kuko bava we ngo kubyifuzo bya bundi bavuga ko dushobora kurongorwa n'umugabo w'umukire shaho umugabo ufite imodoka umugabo wubatse ama etage umugabo ufite ibintu byose bishoboka kandi byiza umugabo wa rero abantu bamufite amatsiko niyo mpamvu twakoze urugendo rushoboka n'urudashoboka turavuga ati reka tuze tuhagere turebe uwo mugabo wawe ari hafi hasi ari hafi ntari yitwa nde nimba atari ibanga umuze kumubaza n'umugore niza ese ntabwo uzi izina rye yivuga yivuga nk'ijambo yakubwiye ukumva ko uguyemo neza nere umunsi wa mbere mu woro ntaryo mukundana bikagera no kuri revo yo kuba yakubera umugabo niko tuvuga ko ibyakubwira byose nyine wabonye ari byiza byose wabonye ari byiza wabonye ari umuntu ubereye umutima wawe akaraba ko mu mara yawe akagufa ko mu magufa yawe cyane ubu mubayeho nka Adamu na Eva muri Edeni ibintu biragenda neza dukeneye kumubona rero muduhamagarire wenda se uramubona ari ufite nimero ze se ngo tumuhamagare kuri telefone byibuze kandi ahari umubwire nyina se ari hano mu nzu se ariko umuntu atuye ahantu heza ari hano ku cyangwa ari hano ku mbuga n'uyu ngo ndi kubona se uzanga n'uyu muraho neza murakomeye imana ishimwe murakomeye mumeze neza ndabona mumeze nk'abantu biriwe mu mirimo igiye itandukanye muvuye mu mirimo munabajana niwe egera hino mutiza kuyo miko ariko ni mwegerane nyine nk'abakunzi cyane muraberanye fata ino mikorofone kugira ngo turusheho kumvikana ngiye rero nitwa Nyashya nkorera chano twifuje kubasura nitwa Vumas TV show twifuje kubasura rero abantu benshi bagiye batubaza ahantu mutuye kamemu warongoye umugore w'umustar Felicitation urabizi ko ari umustar ariko abantu bakeneye kumenya amazina y'umugabo wafafa umugabo wafafa witwa Sengumure Minose aha ubukora ungerijwe witwa Sabumure Minose ukorera hano mu Gatsata bankorera hano mu Gatsata ni naho mutuye naho dutuye none se fafa mwahuriye mbese namubonye ku bintu by'imbuga nkoranyambaga numva ndamukunze umvura mukunze mbone nimero ye ndamuhamagara ndamwibwira na waranyibwira aza kunsura basi bihita bihwaniramo uri umuntu w'umugabo cyane nose mu buzima bwa buri munsi ukora iki njye mu buzima bwa buri munsi nkora akazi gasanzwe ni akazi gasanzwe ubona neza fava murakundana ibintu bigenda neza murishimirana ibintu birahura cyane muhuza ibintu byose ntako icyo twishimiye rero kubana namwe umunsi twifuje kubasura kugira ngo abakunzi bacu ba Vumas TV show bababone barabitwishije kenshi batubaza ati sevava bahe fava dukeneye kumenya umutware we dukeneye kumubona kubw'amahirwe rero Imana irabidukoreye turagize ute turahabasanze turagira ngo rero tubaganirize muhereze abantu ku makuru agiye atandukanye uburyo mwahuye byo bamaze kubitubwira ko wamubonye ku mbuga nkoranyambaga ukamwishimira ese niki wishimiye kuri fava
nje ni inama agira abantu benshi bese naramubonye numva namukunze cyane cyane n'uko bigaragara kuri mukuru cyane kuri we nawe ni umugore wigeze nawe nawe kuki warushajira nari ncyaje mbese ni kwa kubona bagubenga babenga babenga barakundaga kubabenga se oya ni barabengaga mbese nkanje nkuko naje nagira hano nkabona abantu akinyuma bagutereganga kiki akinyuma Warindo bose ingaye muri kariyeri yawe yo gutereta. Muri kariyeri zanje zirenga nk'indobo nk'ijana. Ijana? Eh. Bakuzizaga ikise ko muri umusore w'iboga ari umusore mwiza cyane. Njeyo ndebye nkurikijeho sinzi ico nakubwira. Ico naziraga nta umenye bese. Ariko buriya uyu nguyu ni Imana yari yaraguteguriye vava. Eh. Ni wari ubusima bwawe. Ni gwe Imana yanteguriye yavuga uti dore ngo umugore umufasha nta wundi. Bakunzi bicyoga babacano yacu rero bakeneye kumenya no kureba uburyo mubanye mwahanga mukora ka geste kamwe kugira ngo babone ko nyine hari urukundo urukundo twe turarufite muraruhorana turaruhorana nko kumuhobera niki abantu nyine bakabona ko ibintu ari neza cyane cyane rwose ah muraberanye cyane watubwiye ko mukazi ukora akazi kawe ka buri munsi wenda hano muri quartier nkora hano muri quartier. Ese ko ubundi madame wawe yakomeje kujya ku mbuga nkoranyambaga bamubaza ibyo bintu by'amakwe we nta kintu bikubangamiraho? Ntacyo bimbongamiraho kabisa. Kuko iyo dukundanye ntacya kubongamiraho kandi ari cy'umukunzi wawe. Ah cy'umukunzi wawe. Aha. None se nagutekereza nk'abandi bagabo bamwe na bamwe bo muri iki gihugu baba bafite abagore b'abastar. Ugasanga nimba afite umugore w'umustar akamubwira ati wenda ngiye ndagiye ngiye ahantu runaka ngiye nko kugisenye ntago ushobora kumva ko umugore wawe ko bisa kose ariko guca inyuma ntago nshobora kubitekerezaho kuko bujya bikunze umuntu nawe kandi bujye utekereje ngo ariko guca inyuma ejo ahubwo yazabikorera icyo yazabikorera icyo ahubwo uramubwiye utigira akazi keza ugira akazi keza mbese bigende neza bigende neza nkuko ubyifuza niki kigutera icyizere cyo kumva niki kigutera imbaraga ndetse n'icyizere cyo kumva ko vava umustari umustari rwose ahubwo ngiye numva urukundo rwanyu uburyo rwashobotsemo ntago nari nabyumva neza sina nakiyumvisha neza uburyo mwaba mwarahuye imana ikora byinshi kandi nta kidashoboka ese vava ntago yabajya gusuzugura yitwaje ubustari bwe vava ntago uje umusuzugura ubaze uko njya musuzugura kuyatembere akagenda akaje mbese mu bustari bwe araza akambwiye uti wirute nubwo tiniriwe neza nanjye nkamubaza uti mbese umeze ute ni iki kintu vava ajya gukorera ukumva urishimye cyane je buri kimwe cyose ankoreye kiranyura kirakunyura ijana ku ijana ijana ku ijana kabisa uratavuye mu kazi ugasanga amazi buri kimwe cyose kirateguye kirateguye vava wowe ni iki umugabo wajya gukorera ukumva uranyuzwe cyane kurushaho ntacyo da ntacyo mu bintu byose gukorera nta kintu urumva havuga iki none warunguye neza ubure w'igitomati kabisa uzi ubu ngubu abantu babirukanka kuri vavosi buryo bangana ariko bose igira ikintu babwira nje cyo nababwira cyo yarangije guhitamo kandi yahisemo uwe yahisemo nje kandi tubanye neza nta kibazo nta kibazo nta nico tuziteze kuzagira urumva umufitiye urukundo rukwiye kandi ruzima ruzima rwose ariko biri no kuvuga ko ashobora kuba twite ibyo nta wabimenya imana n'ibi hagati yabo urinda kubyara ese nkubaza akabazo k'amatsiko uramutse usanze vava inda twita atari yawe wabyifata mute byose birashoboka ugomba kumuranka uwawe nkuko nkumbeshye aka kantu ikibazo nkubajije wacyumvishe neza nacyumvishe vava n'umustari agenda ahantu henshi agiye atandukanye uramutse usanze inda twite atari yawe wakora iki je cyo nakwa twabirira umwana tukagakura nk'uwacyo tukamwakemera kurera umwana utari uwawe cyane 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 vava ibyo bintu avuze urumva ari so kubera iki satari byo yamurerata nta mugabo nibaki papa kurera abana bataraba arabarera reka reka ese wonde kumenya umubyeyi nyoko ninde umenya se umwana ngagira ute umwana amenywa na nyina umwana amenya nyina ntamenya se reka reka noneho nyina w'umwana ni wo buzina se wakumvisha abo kandi ariko mu bisanzwe nk'ababyeyi nabo babizi babizi umunsi wa mbere muhura na vava atari kuri telefone cyangwa se atari kumubona ku ma YouTube channel agiye atandukanye wiyumvisha uti je niyumvishe neza cyane numvishe atari ibintu byagashobotse ndavuga uti manza ndi kwerekwa manza ndi kurote ndangije gucokoza nasanze ari we numva
nibirenze numva umutima wanje uragurutse. Uragurutse. Uragurutse neza urishimye. Nire jambo rya wamubwiye. Je namubwiye umunsi wa mbere. Je dura umunsi wa mbere namubwiye uti ndagukunda. Yagusubije ngiye. Yarambwiye uti ntacu bitwaye ibyo nta kindi. Ano bisobanuye ko vava kuvana mbere hose mwari mufitanye contact za hafi wenda ku ma telefone. Mbere yari yaramumenye. Vava niko bimeze. Mwaravuganaga kenshi cyane. Nawe utangira kumwiyumvamo gake gake. Gake gake. Tayari ushiduka wa mukunzi. Igira naho mukoze urugo. Ntago ngo mwakoze ubukwe ngo mwarakocoye. Twarakocoye ariko nubukwe buri mbese ubukwe buba buri munsi. Ntage ntage ubukwe butaba. Ubukwe buba buri munsi. Niyo muryamye mamuri gukora ubukwe. Ntabwo mbese ufite kuja kuva mbwiye gusezerana ejo ugasaba mukoze des brosse nta namasaha tatashize ariko babandi batasezeranye bakabana bagasanga mukoze imuka ugasanga ngo mukoze divorce numva mu ntewe bwose mukakora divorce mumaranya amasaha atatu oye ibyo bibaho cyane ahantu henshi ugasaba umuntu amaranye n'undi cy'umweru ugasaba bakoze divorce ariko una leta yacu dushishikariza gusezerana mu mategeko kugira ngo wenda nimba hari nibyo mufite mutunze sibyo muhe mwenda mugiye mu divorce mushobora kugira ati kwa mwabigabana kuba ubana n'umugabo wawe mutarasezeranye mukamugeze no kugikorwa gikomeye cyo kuba waramuteye inda tuzajyayo ariko abantu bakeneye kubimenya wenda tuzajyayo nyine nitwipanga twebwe tuzajyayo abantu nibo bazatujyanayo Niki kibatera icyizere cyo kumva mwabana mutarasezeranye niki abantu twabana tutarasezeranye akaramata tuzajyayo tugomba kubitegura tukabikora mu byerekana ababyeyi vuva kibazo cy'amatsiko mama wakimara kumva ko washatse umugabo wishingiye yabyakiriye ati Ese amwanje yambuze uburenganzira bwanjye ariko buryo umubyeyi wese aterwa ishema no kubona ashagaye umwana wiwe sibyo yambaye ikanzu y'ubukwe bitakunze bitakunze urumva umubabaje yabyakiriye ate yakubwiye ate yavuze ate yarihangana ubu se muracyabasha kuvugana neza turavuga n'umuryango wawe gahari abagucikaho yubumvishe ko wakoze ubukwe kandi kandi washatse nze bakwangira iki ndetse wakoze iki umuntu arashyingirwa nyuma nyuma murateganya gushyingirwa mu byaye nka kangana tuzabipanga. Papa murateganya gushyingirwa mu byaye nka kangana. Ibyo nta ikintu umuntu atekereza. Atekereza. Akareba akavuga uti iki kintu kigomba kugenda gutya. Byumvikane neza ko nawe ufite umuryango. Bakimara kumva wazanye umugore udakoze ubukwe. Ni iki kintu cya mbere bakubajije? Mwe barabimbaje bambaza impamvu ndababwiye uti nanjye impamvu nta nari gutegereza ibintu byinshi. Byinshi. Naravuze uti nta kundi tuzabitegura nyuma. Nuwari ukeneye kudutwerera azadutwerera nyuma uwo munsi wa mbere se mwahuye na vava nibwo wahise umuzamukana hano mu rugo uramurongora haciyemo igihe kingana iki byibuze mupanga ibintu byanyu haciyemo nk'ibyumweru nka bibiri turapanga agaruka kugusura n'ubundi vava waramusuraga mbere munsi najyaga mparanza kumusura ngo mwumvaga ibintu ari munange mukavuga atari ko ibi bintu ari waneza mukandi wanyogoye ari wanyogoye ukuvuga ati ibintu nta mpamvu kujya mpora mbicyura reka mbizane n'undi twibanira akaramata sibyo ni urugo rwiza sibyo muzabane akaramata muzabe nka babandi babona wenda bakucuye ugasanga mu minsi itatu urugo rwabo rurashenyutse nizere ko mubana mukundana sibyo tubana dukundanye kandi intego zanyu mwubu busima murimo mwumva ari si intego zacu ni ukwiteza imbere pese aho turi tukegera hejuru mugakora cyane kugira ngo byiyongere tugana ku musozo rero tugana ku musozo ndashaka ko aho wa mugabo we niwe nibandaho cyane ndashaka ko ugira inama abantu bakora ubukwe cyangwa se bakocora ariko mu minsi mike ugasanga bahise bagira ute bashwana ibyo bintu nabo nyine buriya ni bya bintu by'amakimbirane baba bifite mbese ari uruhande utamenye ngo ari hehe ari vava ni iyihe nama wabagira wowe abantu bashakana mu minsi itatu ugasanga baba barashenyuye mbega barashwanye njye nta nama nabagira ese baba barashakanye ubwayo batayigiriye nayo nabagira ariko wanabasabira ku mana
umuntu witekereza akimenya. So turabashimiye cyane rero kandi twatwishimiye kubana namwe. Ntabwo twaganira byinshi cyane. Uko n'ubutano mundi tuzagaruka mwarabyaye tuje kunywa ku gikoma sibyo kandi twizere neza ko muzaduha karibu. Turabashimiye cyane harya witwa Sabo Muremyi Nosa. Sabo Muremyi Nosa. Uyu vava we arazwi cyane, Hari indirimbo ya vava uzi? Na namenya neza. Indirimbo bita Dore Imbogo ntabwo yize. Aba ngo Dore Imbogo, Dore Imvubu, Dore Impara. Urayize? Ngo ririmba ho rero kugira ngo ushimishe umukunzi wawe. I'm going to go to the surprise. Cyana ndirimbo ndi hafi yo mukunzi wawe ari ndirimbo gira ngo niwe wahiswemo niwe wagize ite n'iki n'iki ndi hafi naye kuri hafi okay reka rero dusoze turabashimiye cyane ikase muduhaye ndagushimiye cyane nawe wari udukurikiye kuri Vuma TV show ndagusaba kongera gukora subscribe nimba utayikoze hari abantu bajya kuri channel ugasanga buri munsi arakora subscribe iyo ukoze subscribe rimwe biba bibaye kiretse ufite indi mail niho wagenda ugakoraho indi subscribe reka tugushimire cyane rero ibiganiro byiza byo bizahoraho kandi intego yacu ni ukubaha byinshi kandi byiza mwari muri kumwe na nyashya wa nyashya urushyashya nabahaye byiza reka dufungira hangaha ibiganiro byo nakagaruka turabashimiye cyane imana ikomeze ibashyigikire kandi ibaho urugo rwiza muzabyare hungu nakobwa ijambo rimwe ku bantu bari badukurikiye dusoza kandi nabo ndababwiye turabishimiye kandi abantu bacyo no murakoze cyane okay turabona vava rero ari kuri telefone sa ciao kora subscribe turushaho kubana neza cyane turabakunda cyane.